Kubwira bavuga. Ari hanze chéri. Urwagwa nabona nisimbizo nawe za. Erega ari mu kazi nawe. Mbagurize ntabakene. Oya, ntabwo turi abakene, abari mu kazi papa yaramutaye, niwe uri mu kazi wenyine. Byari mu rwego rw'abana baza ashaka misinzi. Oya, ahubwo mu mwanya turajya hanze, tugende ngende njye kureba ibintu ari gukora, nawe uze umuganiriza. Umva ko mwabaye. Buye kunsigara njye kuganiriza. Olivier nawe ariyemeje reka umwana ujya undebaho, ariko mana yanyu. Kuba utangariza bimeze bite? Chéri, ndakuganiriza, turi kumwe nawe se? Cyangwa nuko naje kwa mabukwe. Oya chéri, ntabwo ari uko wahaje, kandi no kuhaza ni byiza. Ku buryo mu bujura n'ubushera n'urwagwa n'ibiki. Reka chéri, ntabwo ari ubushera, ni n'urwarwo kandi ruryoshye, ni data na mama barwenze ruraryoshye. Ubutaha uzajya kunywa izo nzagwa ugomba kujya ugura mitsingi umuntu ukwayo, cyangwa utabishaka wirukane. Oya chéri, mbabarira. Utangaye n'iyi ahubwo nabyitegure. Oya, mbese se uzaba uje mu rugo? Uzaba uje kwa sobukwe no kwa nyokobukwe? Ndayinywera. Harya asigaye akora imigati. Ndayinywera, ndayinywera. Urangura amacupa angahe? Amacupa vuga ngo ndarangura burayi. Shaka na burushete. Ndarangura ihene. Akabenzi. Ndarangura ingurube. Kwa mucoma, kwa rukangara. Ndahagera aho umbwira hose ndajyayo. Ndakunda cyane bose. Yihorere. Neza. Ndaharangura. Urashya cyane. Ibyo urabizi. Ukunda kubi, ngukunda kubi. Urangura. Ariko ndibutse ku baturanyi ejo byari byabagendekeye bite? Ubundi buriya nta kindi kibazo kindi kidasanzwe bahorana ra? Reka ntacyo, ni umurengwe. Umurengwe? Ariko ubundi umugani koko ni umurengwe. Ubundi umugabo ararya, umugore ararya, umugore yinjiza amafaranga. Icupa rimwe umugabo afashemo ra? Ariko ubundi gira ngo ngiye kunywa agacupa utaranserereza buriya kandi dukene. Byihorere wa mugabo, aba ari umurengwe wa mwinshi uriya mugore. Umugabo arakwambika, akakwitaho, warangiza ugasakuza. Ariko nungutse igitekerezo. Undi uriya murengwe wawo bakuramo. Wabishobora se? Reka nkubwire. Uribuka wa mukobwa wigeze aza mu rugo? Ndamwibuka. Uri kumwibuka? Ndamwibuka. Buriya rero, reka nkwereke ukuntu tugiye kugenza. Tugiye kubatekamo umutwe, undi bari abantu bakize bati. Uzakomeze utware neza, uzane ibibazo kwa nyoko, nabwo ariho turi. Ubu nzaza muze gusura, mpamvu usigaye njyewe nigendere. Mabukwe yararushye kuri imigati wenyine, akarenga dusangire agacupa. Naza kuza ubwato, ari hano aza kuza tuganire. Chéri, nimba unkunda inzoga uzayigumaho kandi njye nayinywa. Waba usanga ntayinywa. Naje nsanga uyinywa, ariko ugomba guhinduka ukayihagarika ukayireka. Ibyo reka tubahere Nyagasani, buriya wo mu ijuru, uriya wa wundi usumba byose. Ako uzajya mu gusenga azajya azakugataza umugabo wawe, niba uzi ibizaba byose n'imbere yacu n'inyuma yacu. Tuzajyana se? Tuzabipanga nimba ni muzima. Uzaba uri muzima. Arahuze cyane, arahuze cyane chéri. Umwanya Ariko yarakwiye kuza kutuganiriza, kuko duhura we agomba kuza kutuganiriza. Kandi nze njye kumureba, umva bari Dore na cya kisaza cya dore ngicyo ngo Chéri, barampamagaye, reka ngende kumureba. Ntabwo mwabaye igenda. Reka njye kumureba. Utindayo inkoni. Oya, ntabwo nindafasha n'iyi fone, ndaje. Ubwo ari umugabo ukuhamagara. Oya, nta muntu umpamagara. Ndahita mutuka. Ntabwo naza basi. Chéri. Mama ngo ngwino tujye kumuganiriza. N'izi nzaba zanyu wapi? Niba mutana mitsingi. Barabona tugende hanze tuganirize mama ari kugushaka. Mama arashaka? Sawa. Uretse hasi kunze akabuni kanjye. Ntukasige. Ntukantwara nk'igicucu. Ariko sheri ntabwo mba nkutwara n'igicucu. Abaye umunyamugo mu bikari by'iwanyu da. Ariko mu muri abakire. Abakire nyine ngwino urebe ibintu. Ah, mabo. Yego mwana wanjye. Uri kunyishaza nk'umunsi ngo nasinda. Ibintu by'inzago wapi ntabwo bizakunda. Nahise kuryoheye ko ariko dufite konyine. Aya nta muntu ibyo nyirakwamaye. Iso niko yasize nako n'ucunga nabi nako yari kuza asanga yakimbereye. Ariko mumubaze tugasangire. Araza araje ubu nawe ari kuza hari iminota irashira ataje. Tugabanya ibintu by'ubusinzi ukabigabanya. None urabona ari amazi. Zana umufashe kino kibido. Zana nyigufashe. Umugabo agatembana n'iki? Oya sheri reka gutera. Inkongoro yanjye Wamwihoreye se akigumanira agacuma ke ko ntacyo Ah, nicyo kirungo cyitwa Mwihorere ni umwana wanjye mureke ntacyo. Nazane ndamufashije. Nazanga nazanye nzongeraho izindi. Sheri kuki uri gutunga nyoko bukwe urutoki? Oya mwihorere. Gusangira n'izo. Mbese kabuze uko mbese ko aratashye mwana wa mumwitegure none ntabwo dukira induru ye. Inde? Misiko none si uyobewe ko isiko kimuyobeye induru agira n'ubundi umva ahubwo mumwitegure mukuru utuntu mu nzira. Mwese mushaka ukuntu mukuru utuntu mu nzira ari yacu ko araje noneho ntitumukira. Bize mugore ukuruta. Ananiwe jya kunyerekana niryamye. Bize mugore ukuruta. Injijikazi y'uruhanga. Bize mugore ukuruta. Ayo umuriyo. Narubatse. Umugore wawe ntawe uhoraho. Awukora. Ngwaniriye. Awukora. Ndagukunda ndagukunda. Uyu Ndagukunda cyane. Gate. Umugore wawe wahibakiwe. Nayubashye. Amafaranga 90 miliyoni zose. Nazikuye. Uzanyubakira inzu. Ibivuga urabizi. Bita umushinga mwiza. Ngwino. Icecekere bake. Uzanyubakira. Batse bumve. Ariko umugore mwiza nkawe ataha mu rugo rwiza. Mbaye muri kode imyaka yose n'ukuntu Oya ntibishoboka. mbanye neza. Ntibishoboka ndayimukuramo. Ndayimukura jewe. Niba nshyize igenzi ndayimukuramo. Nibyo rwose. Ndagushyira mu nzu. Urumva? Nibyo. Ingegera akazi Ukunda z'ukuntu umugabo ni umugabo mwiza cyane. ngwe inzuza Ireshya dukoreho. ngwe nawe udutungo Hariya ngo acuruza imigati. Ndayinywera yose ndayinywera urumva yose ndayinywera nta n'umwe ndayinywera Imici sheri. ndayinywera Imici sheri. iyo mikati uvuga ndayinywera Harya asigaye akora imigati. Ndayinywera Urangura amacupa angahe? Amacupa vuga ngo ndarangura burarirwa Shaka na burushete. Ndarangura ihene. Akabenzi. Ndarangura ingurube. Kwa Mucoma kwa Rukangara. Ndahagera aho umbwira hose ndajyayo. Ndakunda cyane bose. Yihorere neza. Ndaharangura. Arashya cyane. Ibyo uvuga urabizi. Ukunda kubi ngukunda kubi. Urahunda mubwira ngo mvite ubwo utagira disipurine nayo. Agupfunyikira. We kumfuyikira gusa. Uba waramusabye neza mu bukwe. Wiki. Yakwigwanditse. Dore imfura ye dore imfura. Ariko aba i Kigali. Waba i Kigali arahaze. Narongorewe n'umukwe mukwe amugize mwiza. Uyu ni umugore wawe. Wajijiwe. Eh, madamu. Ntagira umubaze. Mwiriwe. Wiki. Uratukwa se ubundi ukwiriye guhabwa icyubahiro. Ese wowe umuzanye umujyana he koko? Ujyana he? Aha ni wande? Aha ni kwande? Aha ni kwande? Ese ko ari iwanjye wowe? Ni wanjye wanjijiwe. Wiki wiki ndakubaza uburiri burashaje cyangwa? Ese njya mbizana neza. Ariko mama. Wiki. Uyu ninde papa zanyu? Bamubajije ko se ngo ni Je kuri injiji, mubaze, injiji, mubaze. injiji ibona zeru ikayita gatanu. Dore nuko ataha carire ntukomeze uvuga menshi. Gushi wiyicarire, icara wanjye nuko ukatsa. Uyu ni umugore w'icyuma, Ni umukobwa ni wawe umugore ufite agasuzuguro w'injiji kagaragara cyane. We. Oya mugo, ntabwo asuzugura, Wowe ni umukobwa. umwana. Mbese? Ntukiri umwana muko, we ntukiri Umva, umwana. reka nkubwire. Ubaha ukase umwana, wubaha ukase. Ukajya wubahuka Nagufata. nubwo uje hano Mbese? ntabwo uri umugore wa hano. Mbese? Ntabwo uri umugore wa hano. Mbese? Witonde. Umva, umva, umva. Ntabwo ndi umugore wa hano. Ah. All right. Ngwino. Ndawusomye. Vayo. Asa n'umuntu urasuhuza umukwe koko, nuko usuhuza umukwe, ariko nawe yihagiye, nawe yahaze. Ese nabonaga isi iri kuzenguruka. Nawutegereje ko watinze. Eh? Watinze. Urumva Ko bagiye kuza gutora nawe Ariko sheri, bagiye gutora papa Sheri, y'umugore. icyaka kimeze nabi. Uretse Icyaka kimeze nabi. Ishaka. Uyu. Ubu ninde? Uyu ni umugore mushyashya. Mwihangane Ubuse. Ubundi bazungu bajya batubwira ngo gushaka umugore umwe ni ikibazo. Ni ugushaka abagore 60. Bibiliya ibivuga neza ngo arya ngo ni bakize. Ah, Bibiliya irabivuga ngo mubyare mworore. Muze isi mbere muze yo kubyara. Mwuzure isi. Nta kintu kiri None nawe. ayishyira muhe muhe ndakugurira. Nakugurira ntugire ikibazo. Imikati yose bakoze hano ndaje None se nyitwara. n'imikati twakoze nawe urayijyana? Uranguramo akacupa. None ntayijyana, none ntayijyana. Ndakugurira. None ntayijyana. Nayo ijyana. None ntayijyana. Mbese nkwereke. Nkwereke. Sinamenye uruwahe. Gushya. Sinzi uruwahe. Ariko Ababwiye ngo uwahe ko. aragusuzuguye. Aragusuzuguye. Ariko mama, Umva mwana wabihorere. Wahuje. Nushaka kuba mugende muyifatane tuyibike. Mwihorere. Reka nkubwire. Reka bagende, reka nkubwire. Reka nkubwire. Uyu mugore yageze gutya ndamutombora. Mutombora muri cya cyumba cy'abanywi banywa cyane. Akira sheri. Mama, Agerayo. Agerayo we. Ibi ni wowe. Mba hano namutomboye. Muri cya cyumba y'ikinyuma muri cyangwa mu buriri. Ariko ubu turi mu modoka cyangwa turi mu ntebe. Twagiye kureba mucuma. Ntabwo byari Byaramushatse. Hanyuma ko baje gutwara imigati yacu ubu ngubu Ariko- Mwihorere iturize mwana wanjye. Urumva mugore wanjye. Turayotsa turye. rero Ntabwo nkubwire. tubuza kurya. Ntabwo uri umukwe wanjye warongoye ikimuri. Koranga koranga. Warongoye injiji. None se papa, Ndumva impamvu. Ngaho rekera aho tuza tugende. Ndakumva. Ngaho se basi ese papa, Ndagusabiye. Oya, ihangane. ubu se ubu uzaza papa, Reka nkubwire. Tugende mwicare. Uretse, uretse. Uretse ndaje urumva. Warongoye injiji Wajya utaha kuko neza. isa na nyoko. Oya, jya utaha neza. Isa na nyina. Ntabwo bajya bakureka. Bajya bakwishyura iyo umuntu ari kwishyura atekereza neza. Tujyane mu cyumba umugore wanjye aruhuke. Ariko papa umve nkubwire, papa wanyumvishije? Rero umva injiji nkawe. Se papa nyine wawe. Numva ikigoryi nkawe. Wituke umwana. Icara Shazwa umugabo akubwira. Si n'umugabo wawe. Urebe no gukora umukwe ari kukureba. Umugore Ntabwo ureba. umukwe Ireba ukuntu yarongoye injiji. None se ni injiji gute Sheri, twara bya sheri. mwana uzi ubwenge? Icara hano vuba. Icara hano. Arakubona ndakubona. Icara hano. Icara hano mwana. Icara hano. Wi. Ariko madamu wamara umugati nkirira. Ntabwo Umva. Ntabwo twaje kurya imigati turakwakira hano. ariko ntimunatwiba. Turayitwara tuyinywere. Twakumbura burushete rero. Ndagura inka yose. Wowe umaze kuza kumbona. Ubu uyu nguyu aruta mama. Ufite ubwenge nk'ubwa nyoko. Ubuse reba mama yaratubyaye. Ufite ubwenge nk'ubwa nyoko. Iyo ugira ubwenge nk'ubwa so wari kubona. Ariya nyamuntu ubwo bose babuzabicuza. None si bibona. Hanyuma wowe njyewe nguhaye inka. Somya we. Inka wanywereye yose. Kera n'ubundi byose ni ahantu. Inka wanywereye ndayikugaruriye. Kakandi rwabuze kari bakanywa. Usanzira. None twe tugiye kugenda wa mugore tumwereke ko uriya mugabo we byanze bikunze agomba kumureka, cyangwa se tumwumvishe ko tugiye kumushakira umupfumu umuhindurira umugabo akajya amutegeka. Uriya mugore ko nzi ko atoroshyera, buriya arabyemera. Arabyemera. Aha, simbizi. Turi umugore mugenzi we se. Ndamwemeza ariko mureka. Noneho rero reka nkwereke dushake wa mukobwa arya undi nti sinigeze. Sisi nguriya ra? Gasheri ejo nari namuhamagaye. Mumeze Ibyo twatekerezaga nari namuhamagaye. Yewe njye numva ko utazapfa kuko twakuvugaga ma. Twakuvugaga neza neza. Meze gute se muntu wanjye? Tumeze neza. Murakomeye. Udusanze aha ku irembo niyo yayo ngaho. Nta kibazo, turi kwifatira n'akayaga kose kose. Ejo bundi nari ndi hano ndababura. None Cyase ngo mba nagiye mu miruho y'isi. Ariko reka nkubwire. None se mugenzi wawe yabakubwiye icyo yaraguhamagariye? Kada najya yambwira se nyira mama wanjye ngo Tambuka bimeze umwegere. gute rata mwana? Tambuka umwegere wumve. Waranyanze muri ino minsi dawe se wowe. Hari idini nshaka ko dukina. Ngaho se mbwira wakabyera Imana we. Ndashaka ko tumukuramo umurenge umurimo. Aho se wa undi natambutse muri gutukana hariya hepfo. Aho se mama Olivier we. Ah, Cyangwa so. umwe wo mu gikari. No. Kagira inkuru. Uwo nguwo mwambwira se nyabwo. Bisigaye binanjya no mu mutwe ubwo hinani burenda kuzanyica. Nimugera basakuriza nyabwo. Bahora barwana. Uretse kuki mutajya kubakiza yo. Byarananiranye namwe yarabikoreye na n'ubu niyo yabashyira hasi. Umva nkubwire mu magambo make. Dira dore ukuntu imeze. Amafaranga ari mwawe wawe. Twebwe tuyatunze harya yashyara. Twabigenza ute? Kandi kanama. Dore gahunda. Tugiye kumugira inama. Tumwereke. Ase tujye tujya gusenga cyangwa dushakire n'ahandi. Kare kava muri ibyo. Gusenga ze gusenga. Kuri gahunda wajya kugira. Ko banza mukunda cyane se. Gahunda zimeze. Wowe ugiye kuza uri umupfumu. Hanyumvise. Natwe tugiye kumugira inama yuko twamuboneye umuntu kubera ko ibyo bitubabaje tunamaze kurambirwa umuruho we. Hajya aracyateka n'ifuru n'imigati aracyabikora. Urumva ngo aba yigeze baranga umugabo ngo yanyweye agacupa kamwe. Oya, ahubwo yadukubitamo na miliyoni 5 cyangwa wari uhari wagira ngo wari uhari. Dore ukuntu gahunda zimeze rero. Turi bugende nitugerayo. Kuko njye n'umugore wanjye turi amashuti. Turamugira inama ko twamuboneye umuntu uzamufasha. Nanamuha n'umutariko. Ukamuha umuti. Akubitwa buri munsi buri munsi. Noneho uriya mubyeyi ari haruguru. Turamuca miliyoni 5. Kandi araziguha arababaye. We ntashaka ko umugabo afata agafaranga ke na kamwe. Urumva? Ntacyo narya hesha tuzonyine. Ese banza wumve nyine, banza wumve. Noneho rero dore ukuntu bimeze. Kure wanjye ari bugende. Nanjye ubwo turajyana, nawe turajyana. Tumubwire ko jewe ndagenda nyine nk'umuntu ubabajwe n'ubuzima bwe. Noneho rero mva induru zawe rwose zari zingeza aha, umubabaro wawe ugeza aha, ariko kubera ukuntu mbabazwa n'ibi bintu ubamo, njye niyemeje kugushakira umuntu ugufasha. Uyu mukobwa ubona aha ngaha agukoraho rikanga, hanyuma nawe urumva ukuntu bamubwira. Yewe baranumvikana cyane n'ubizi. Wowe n'umugabo dore ntabwo umugore wawe umugore yakunda. Ariko jewe nzi umuruho w'abagore, reka jewe mubwire ukuntu biri bugende. Nta kindi uramubwira, uramubwira uti mva rero uyu nguyu ubona aha aguha umuti. Umugabo akaba indindagire neza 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 neza. Gusa urahenda. Nta nawe umuha ariko amafaranga ntabwo arayubuze. Nawe umuha. Ku miliyoni 5. Agashoma nawe nk'icyumweru cyangwa n'amezi 3 agasubira inyuma. Za miliyoni 5 najya dukorera byose. Akimara kuziduha byanze bikunze. Dore ukuntu biragenda. Umugabo barahondana. Umugabo batimbagurana. Nta kindi kirakurikiraho. Toka mbesire. Ikigore cy'ikigoryi. Ibintu byose aterura ajugunye hanze. Ntituraba turusenye. Ariko nta nayazana tuyabwiraga. Umugabo akubita ishyano, toka kure. Asohora ibintu byose arunde hanze na bya byana byose ajugunye. Umurengo azongera kuwukura. Naho ubusazongera kuzunguza ya maboko. Umugabo nta bindi ahita yishakira utwana duto. Ahubwo twagiye dufatireho gahunda neza. Tukimara kugera wibuka amagambo twavuze aza kuntenguka. Urumva? Yemwe ku baturanyi. Yemwe ku baturanyi. Muze sha amakuru nawe. Muri amahoro? Turi amahoro. Muraho papa Tom. Yesu nashimwe. Ese ma, reba inkovu zigiye kuzakwica. Aha, uyobewe umusaza ukuntu aza nabi, ariko nta kintu bidutwaye. N'umusore atarabikora. Muraho neza. Ntabwo yabireka none se ko yanze kureka inzoga. Iminsi numva induru ariko kubera ibintu by'iki gihe umuntu aba ashugurika yirukanka. Nimudusure kandi mubyumva nyine Wa nawe. mubyeyi we se kubizi nawe iki gihe. Ariko urugo rwanyu ruzagaruka ruzagarukira heza. Ni amasengesho, icya mbere ni uko dusenga Imana ikadufasha. Nta kintu kitarangira, ibintu byose Kuko se birarangira. amafaranga mufite igihe mba nibaza ibyo mupfa bikanyura. Amafaranga ntabwo ariyo arangiza ibibazo, ibintu byose birangizwa no gusenga. None se amafaranga ko ayafite nyine abura kutanezerwamo. Ubuzima. Njye rero buriya Tubwira Imana ngo iturengere, none se twabigenza ute? Nuko disi. Ese naho mukiba? Dore niba mbabwira rero njyewe ubu ngubu muranyobora. Ugeze aho yari ageze. Hari uburyo bubi kubaho, erega gusenga yego nibyo, ariko si Imana iyo ubuze ubwenge Imana ntiguta. Oya, oya yewe, nta kintu Imana ntiyatureka. Ubu ntabwo yari yaramutaye. Oya, ubu se ari kureba nk'uwo Imana yataye. Nyine nuko namugaruye mu murongo Byihorere muzima. ntabwo ubizi wowe. Byagenze ute? Gusenga umuntu arasenga. Imana tuvuga ngo tumenye ubwenge. Ndabufite, ubwenge bwo ndabufite. Yewe urabufite koko. Urabufite nuko. Niko se ma, niba ufite ubwenge se ubwo ibyo bikovu ndende do. Iki se ni igiki? Oya, ibi ni ibisanzwe, none se wabigenza? Nta munyabwenge ugira bene ibyo. Eheye. None se ubu nuko yabigenza, warasenze, wajya mu butayu. Niho twe tujya no mu mazi. Va muri ibyo rero nkakubwira. None se ubu ko ujya mu butayu no mu mazi ubura kuba ufite. Ntabwo se twabura kutageragezwa. Ese tega amatwi nkubwire. Reka nkubwire rero wa mubyeyi we. Njya kureba ukambabaza ababyeyi bose mwashakiye rimwe, dore bamwe barabyiruye, abandi barashyingije, ni uguhora mu marira, ubundi mu maso yawe uri umunywi w'itabi se. Uri kwizirika ku mugabo se ni kamara. Bagiye muransetsa. Uyu mugore ni uwa kangahe? Ni uwa kangahe? Singira ni wowe wa mbere wawe. Ni uko rwose. Uyu. Gira amata uyu. Ese mama. Ikintu cyatugenzaga. Njye mpora nkugira inama. Ngaho mugenzi wawe nakwifata. Nambwire nduza ari kumwe na mwene wabo we. Utazavuga ngo ngwikira. Bimeze gute? Uko ntagize. Waciye he se? Wanyuze he? Hari umuntu mfite. Nari mukuzaniye ngo ngire ikintu agufasha njyewe numva muri uru rugo. None wikwiriye kuvuga menshi ubu bigenza ute? Ndabikora ni nk'ako kanya. Iyo ubona umugabo yarakunaniye kuriya amafaranga yarayamariye mu kabari, reba ugiye kuzacika intoki kubera guhondagura ibintu. Reka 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 reka. Reba ikintu umukorera. Mukorera ikintu kurya itareka inzoga burundu. Mbwira ukuntu mbigenza nanjye mbere. Tubikora neza. Ubuse wabona yibura nk'amamiliyoni, wabona yibura nk'amafaranga 300,000 by'ako kanya byo gushakira umuti n'ubundi ugahita uwucisha harataha yinjirira. Urumva umenagura ibintu, reba nk'ubu musanze yamenya amavuta, gusa ibyo wabyiha. Oya nyabo. Nahitamo gusoromera aka kanya. Baje bampamagara bambwira ati inkoni zigiye kukwica. N'ibirahure byose mwarabimenye. Ntabwo ari amafaranga ari menshi. Wakubwira Nathan. Urabona urugo rwanjye rudafite amahoro. Mumfashe, mumfashe dore wamunzaniye urukundo yoroshya. Wowe wongera kumigura nyuma. Jesi ifatiraho ngo uhite umereza ubucira ako kanya. Ahubwo ni ukugira ngo hari imiti mba nkeneye ituruka hariya hakurya ku cyombo, mba ndi kugira ngo noneho mpite simbuka ntege yoroshye, mpite mpindukira, mpite mpagera. Ku buryo none ejo uzaryama ukaruhuka umunsi umwe, 2, 3, 4 uzaba uri kuruhuka. Shyiraho 20,000. Shyiraho 20,000 ndashyiraho. Ubundi noneho wowe nawe Wumvise iki wa mwana? Genda ceceka. Amafaranga ugiye kuyajyana he? Wowe zana amafaranga. Oya, wumvise iki wa mwana wa dore ko Mwumvise mugana mushaka guhamana. Sibyo nakubwiye Wumvise iki? ngo reba na wa mwana bameze kimwe yaje. Oya, Sibyo nakubwiye ngo nazamera nka Reka ni mwonje zambaye kubera tuganira n'abashyitsi. Ngaho rwose. Ndabivuze. Sibyo nkubwira rwose. Reba n'uriya nawe araje ajya kuraza ijoro. Umunyabibazo. Yego rwose. None se ariko nyabune kuzanzanira umuti. We humura, ubwenge. humura. Oya, nana. Sinjye mukurangira, humura rwose. Ngo niwajya Yaje njya kuwahira. kiriya kinyagwa cy'ikigore nkacyohoshya. Iminsi itatu yonyine. Habura cyangwa ugasinzira. Wasinzira. Nuko urugo rwanjye mfite amazi. Njyewe uzi ko ibindi ubirangiza nyuma. Ndagushimiye. Ubikora njye ngomba kubikemura, ngomba kubikora. Ugenda ugira amahoro, genda wubake. Genda wubake. Nibaza Nimugende, mugende. Gira amahoro, genda wubake. Genda wubake. Genda wubake. Genda wubake. Nana nanjye nasinzi. Sibyo nakubwiye, Agasaza. Ikihorere kiriya niwumva kuraho. Cyano cyano tugende tugira. Murabeho, murabeho. Bayi bayi. Baramwe ndamushoboye, noneho ndamushoboye. Daho yahe. Mana yanjye. Noneho nanjye mbonye amahoro, ngiye kuryama. Kuva uriya mukobwa papa Tonto yanzaniye mvuze ko azampumura. Ariko mama, Umva. Ibintu numvise yari byo koko. Wumvishe ngo iki? Umwanya ngo Iki? Hano umbwire. Umwanya numvise ubwira abana papa Tonto ngo ugiye kujyana amapfungu ugambanire papa. Oya. Numvise ko ni Oya mwana we, ntabyo. Nabyumvishe, nabyumvishe. Ntabyo. Bamenye. Nibagiye Imana yakubwiye. Oya, Ko ugiye kuzana amahoro mu rugo. Ndayafite amahoro, genda. None None si ibintu- ngaho genda ujya kwa. Mama. Oya. Uretse. Umva ntabyo, humura ntabyo, ntabyo. Uyu mwana w'ibintu yambwiye ko nibutse ibyo Imana yambwiye ejo bundi nagiye gusenga. Aho ntibyaba ari byo ko Imana yambwiye ngo ugiye kugarura amahoro, nkaba nibeshye navangiwe. Umva ntibazagaruka, ntibazagaruka, ngiye kugenda umeze senga Imana izamungarurira ntiriwe njya muri ibyo ngibyo. Oya, ngiye gusenga umwana ibintu ambwiye ni amafaranga yanjye mbahaye nabyibutse bagiye komana. Mana umbabarire nibagiwe, ariko nuko ariko si bundi mwe papa Tonto yarangiriye ngo zo kunzanira ejo bundi twajyaga turwana bagaseka bakasanga bampaye amenyo. Abaturanyi b'iki gihe nabo Mana umbabarire papa Tonto we, papa Tonto ankozeho.